twajyana cyangwa nta kibazo ubundi yamwitwa urumva nimero nta kibazo hoya nimero ntari ibintu tuvugana gahoro gahoro koze tuzi ubu bicamo bifite aho ngaho ubona basi noneho rero sha nari ndi kugenda nanjye nakubangamiye wareka nkanyaruka nyine tukaza kuvugana kuri telefone nta kibazo kirimo kuko nanjye hari ibyo nari ndimo niyo mpamvu nicaye hano sawa kandi nyine pole sana kabisa sibyo sawa bizakunda ubwo turi kumwe yego kabisa aho twavuye baratwangaga aho tugiye hose baratwanga ntabwo mfite ikintu nagusubiza ariko birakomeye ariko nyine komerewe tuzabicamo sibyo nubwo biriya biryo babimennye nubwo batubwira amagambo mabi kuriya ariko muri Imana yacu izadutabara sibyo kandi komera pe uzakura ni karibu makuru ni meza meze neza nta kibazo sanzara twicaye ahangaha nyine turi kuganira umukobwa wanjye nanjye nari mvuye mu kazi ndabangurika mu byo mbasuhuza nshobora kuza kutureba nyine ahubwo nari ngukeneye nuko nta sinzi numvaga nyine ndi buze kugushaka wasanga buriya ari n'Imana ibikoze wasanga iyo ngiyo mu mujyi harimo nk'akazi wenda mwarimu utegereje kuzambwira ntawamenya oya ntabwo ari ibyo ngibyo ahubwo nyine usanga ari kubiganira n'umukobwa wanjye twagira ngo umfashe nk'umuntu umenyereye ahangaha uhamaze iminsi unshakire nk'inzu ndumva nshaka inzu ndumva nshaka kujya gutangira ubuzima ndabona nyine ndumva nshaka kujya kubana n'umukobwa wanjye nagira ngo umfashe niba hari icyo wandushaho ubumenyi kuri ibyo byagenze bite erega buriya iyo umuntu ari mukuru biba bigoye kugira ngo ube mu nzu y'abandi urabona njyewe nari mfite urugo rwanjye n'abana kuza rero kongera kuba mu nzu ya musaza wanjye na muramukazi wanjye sha rwose nyine mba mbona ndi kubabangamira ariko byo nibyo mugani se kuba mu rugo ntabwo barya bavuga ngo nta rugo ruhahira urundi ahubwo ngo nta n'abagore babiri basangira inkono urumva rero ntabwo biba byoroshye ariko ndashaka inzu ahantu wayimenyera ntamubeshye pe rega kugira ngo ubone inaha mu cyaro amazu bakodesha ko ubizi nawe ko wakuriye inaha namwe kubizi oya ntiwigore ntuze kundeba gutya ngo dute ntekerezaho amafaranga wumve ko nshaka inzu nyine y'igitangaza ndashaka inzu iciriritse rwose ife kuba ari inzu gusa nkagenda nkayibamo iciriritse hari inzu narinzi nyine nta sima irimo nta kibazo ndashaka kugenda nkashaka inzu nkagenda nkareba ukuntu nacuruza utuntu cyangwa nkareba ukuntu nahinga cyangwa nkareba ikintu cyose nakora ariko nyine ubuzima nkabutangira ndiwa nyine urabizi reka nzakurebera ejo urakoze cyane n'ubundi dore bwari bwije ejo mu gitondo nzaza kukureba mu gitondo ndazindukira mu kazi ahubwo reka nzakubarize bamwe mu barimu hariya ku ishuri ibyo ari byo byose ntabwo haburamo umuntu ufite akanegisi kuko baba bafite n'amazu asukuye waba ukoze pe urakoze abandi se barimo nabo ngo njye kubasuhuza bari bari muri salo reka nabo njye kubasuhuza ngo ni ahejo ndanyura aho ngaho n'ubundi nza kugusezera ntabwo reka tugende natwe dore imba bimeze nabi tujye kuryama tujye kuruhagarara
Amakuru se? Se ko utavuga cyane ngo wirekure ni kihe kibazo wagiriye muri uru rugo? Ntacyo. Kuje mbona uvugana isoni wagira ngo ari ikibazo kihari wakimbwiye? Ntacyo ariko nyine hari ikintu nashaka kubwira. Kijyanye n'iki? Nyine muri iyi minsi maze aha ngaha nyine naratebye nsanga byaba byiza kuko nyine ngiye nkashaka ahantu inzu hanyuma nkagenda nkajya kubanamo n'umwana wanjye bari byaba byiza. Inzu yigize kandi? Inzu nyine yo kubamo. Ntabwo ndi kumva. Ako subu ntabwo rero ko ndi mukuru rega ndi umuntu mukuru. N'umuntu mukuru nubwo nagize ibi byago nubwo byangwiririye rwose ariko nyine ndi umuntu mukuru yego nyine ubushobozi ni bukeya ariko nyine ngomba kugenda nkashaka inzu nkabamo nkabana n'umwana wanjye nyine nkabitekerezaho neza hanyuma nkazabona nuko njya gukurikirana bya bindi. Ese ushaka inzu y'iki n'inzu ziri aha ngaha? Asure mu bikimana. Siko nari zanga ni huta hari nzi ko cyo gitana cyo gifite by'ubugimwa amaye cyakora mwana wahantu heza kabisa ahantu ase waretse urashaka umusohora muri iki cyumba ukagenda ariko ntarere ibintu byo kujya umwangisha ijyaho oya man ntabwo nkunda ibintu by'akavuyo ako se muvana gereka mwibariza koko buriya ujya bango umutengarira ku munyabugingo turi kugendana nk'ibintu nyine mbibona ahangaha kuko ntigiye nyine ku muvandimwe wanjye nanjye werengeje cyangwa ko muri nini hera imbere cyangwa ibintu ngura kuko ibi nakavuye byo bitakavuye Yesuguri gucokoza ibintu byose ujyaha hirya iriya muri machine muri iki muri televiziyo ubucokoza ibintu ushaka urabizi ngiye n'uri kuri station twatwibereyeho bijyanye no kubyukira mu kazi mbese no kuryama nyine bari ukwirambika ubwo rero biteye ko ufite umwanya uhagije ubundi nyine ko ufite ibintu koko by'uruzungu niyo mpamvu rero mba nkwiye kugira gute ko ibintu bimeze kugira nawe ejo n'insiri mu kandi urabona ko natangiye kwambara neza nturi kumbona ntacyo ntwaye umunsi mike n'abandi nk'abo ntabwo ibyo bivuze ko ugomba kuza ugasandaza ibintu byose nk'ubu wari uri muri gupfundura icyo gitanda ushaka iki ngaho byarangiye ahubwo harakangira ngo nyine museka agaserivisi kandi mfashe uruzi kuri umuvandimwe ibintu byose n'ubundi niyo ntumye ngenda niruka hari ikibazo turabavandimwe harakanira nifuzaga urengeye muri iyi minsi wowe wa mu kizu kinini kandi inshonyije ntubona hari ni byose nyine tu kandi ko nanjye ndi kujya ntera imbere tsirimuka ejo nari guteganya uburyo ki narira gari ryanjye narivaho nyine nkashaka kandi kanye nkora nyine sinjye nyine nirirwa mu muhanda nta kuntu twaza tukwibanira mwana kuko nta kandi kantu nari gutekereza ubona nyine na wa mukobwa nakubwiraga biza kuburya nubwo ni nk'aho ibintu biri kugenda bijyamo neza gahoro yampaye na nimero narampamagaye numvicamo. Wabuze inzu yo kubamo? Ese ikindi kibazo njya kukubaza ko nsigaye mbona iyi kanzu ihoramo buri munsi niyo wahisemo kwambara niyo yonyine wazanye tuguha imyenda byagenze gute? Hoya mbwira irekure ku mutima umbwire. Kanzu se ko ariyo yonyine nazanye ijyanye n'aka gace k'inaha nyine. Agere kumbeshya mbwiza ukuri hari ikintu uri kumpisha kubura njye urabizi twarabyirukanye y'ibikumbeshya mpita mbimenya mbwira ni ikihe kibazo gihari gituma wambara ikanzu kuva ku wa mbere iminsi umaze hano yose? Iyi ngiyi niyo iberanye n'ahangaha kuko indi myenda yo ntabwo bitabereye. Bande bakubwiye? Banza witabe telefone niyo. Oya bandi telefone ntabwo iruta umuryango wanjye. Oya nta kibazo rega. Ngomba ndi kukubaza nka musaza wawe mbwira ikibazo mpamvu. Nta kimwe nuko ndi mukuru nyine nabitekereje gusa mbona birakwiye. Nakubwiye ngo abana baziga akubwira ngo nta mwana wawe uzaburara tuzagira uzamurire ntabwo uri gushaka kumbwira ibibazo ufite.
rega nanjye ndi mukuru ngomba gukora ngomba kugira icyo nkora ngomba gufata inshingano nkagira icyo nkora nkagira uburyo nyine bwanjye kuma mbona cyangwa hari ikintu uri kumpishaza ibintu bibera hano mu rugo wambwiye niyo imbogamizi wagize kuva yazituma utuje ukuntu utavuga niye we ntitavuganye byinshi ndi kuvuga ati urabona kuba ahantu heza ni kugira ngo naza no kunsura atazaca amazi twakibaniye ko nta kibazo ko nta mugore ufite nakabyemeye ariko ayo magambo urengejeho niyo ahise atuma icyemezo ntagafashe nari ndafata nkise nyireka uragira ngo muze mucumbikire ngo kugira ngo uzajye ujya kwiyemera ngo abakobwa bakwemere ngo tuye ahantu ntabwo ari ukwemera nawe sinzi rero ufite umukundana cyangwa umuntu ukunda uriya umukobwa nk'uriya nyine usobanutse ntabwo kugira nyine mutsindire ni uko ugomba gukoresha aritikire kenshi ariko se ibitekerezo byuzuye sobona ni igice hanyuma se kubera icyo utekereza ko uwo muntu yagukundira yuko waje kuba atagukundira aho uri ako zanata hamwe ese we yaze wenda yaze wanjye ngo iki reka nyine ubundi hari umuntu reba nyine ukabareba urwego arimo ukabata uko byagenda kose uyu muntu nyine bitewe n'uko ari karasi ibintu nyine akwiye kubona ni bibiri karasi reka nyine nanjye ndi kugira nzamuka aha n'igihe wasanga ari ibibazo byanjye bwite nyine bya bindi uzi nako sinzi nubwo uri kubimisha ngiye gufata iminsi 3 yose ndaba nabitahuye ntabyo ese uratekereza iki nabizi sinkunda umuntu mbeshye ese ubwo urimo gutekereza ku kibazo mfite cyabari iki ntacyo domeze neza sura ntameze neza ndabyibushye ndasa neza nta kibazo ubwo urabona nk'uyobewe ukuntu uvuga niba ukuntu ubu umeze neza ukuntu umeze urabona nk'uyobewe wowe narakuze nyine narahindutse nyine nshaka kumbwire ikibazo gihari muri uru rugo gituma utirekura ngo uvuge ufukane munsi yo mbibone kuri mushiki wanjye wa kera nkubwira ibibazo byabaye byirengagiza niyo mpamvu ituma ukomeza kwitinya no kubera iki ariko ubizi nanjye nakunda umuntu mbeshye bwiza ukuri muri ikibazo kiri mu rugo ngikemura mwemba ari nicyo wabuze nkiguhe amasamba arahari niba ushaka guhinga fata imirimo uhinga ndanaguhingishiriza ntabwo ngo mwereke nyine ngo muri iriya myanda n'ubundi hari ahantu mba kandi n'ubundi isaha kuza nitegura kuba nahava hari ibitekerezo umusebe koko mufite umuvandimwe ntuzajya gutekereza kumbwira ikintu uzajya ubanza utekereze n'ingaruka zacyo hanyuma se nagukunda akagukundira ibi akakundira kuba hano waragiye ukiyemera ko ahari iwawe nyuma akaza kumenya ko atari iwawe umuvandimwe ni ibintu bikomeye rega wowe kamwe wemfasha kuri iyo serivisi nyine icyo gihe naramuka bivumbuye nzi ko nzabikavana no ndabyanze niba uvuga ngo ni umuvandimwe genda ujye kuba hariya uvuge ko umuvandimwe wawe aba hano niwumva mutaganira hariya muri iriya nzu bamwe muzajye muza hano nzajya mbaha umwanya muganire ariko sinshaka kubana nawe nta rundi rwango rurimo renze yigeze ubwo nyine biranze utagenda ubifata nabi nta rundi rwango rurimo ahubwo niwe wikoze uvuga ngo urashaka kubanga kugira ngo wiyemere ariko rero ikibazo cyawe ni kimwe njyewe ngira gutya kera njyaga nkubeshya ugasanga turabishwaniye rero nkubwiza n'ukuri nabwo ntunyumva ubu nzakora iki niyo uzajya ujya kumbwira ukuri uzajya umbwira ukuri kuri mu bwenge so kwereka nzane ikinyuma kirimo ubwenge nicyo kizakigufata ariko nyamara ubitekereje aho ngaho
aho kugira ngo mbwire ubugoryi wambwira ikinyoma kirimo ubwenge. nta kibazo nawe utungwa abana bawe ariko bari ahangaha ushaka gutongerana n'abana bose bajyane he? ndashaka kugenda madamu yakwirukanye oya mwavuganye nabi oya ntega ibyo ntabyo se kuki ngera kuri ibyo ngibyo kagaragaza akantu nicyo kibazo gihari hagati yawe na madamu wanjye? nta kibazo ntacyo ndarya ndanywa ndaryama ese igituma untinya ni iki wambwiye? reba kanjye kureba umwana ahubwo kanjye kureba umwana sinzi uko mbize kuri kureba umwana